Ariko tuvugana. Okay, yego niwe, ntabwo wibeshye. Wowe urinde turi kuvugana? Yeee, nagiraga mbabwire ikibazo cyanjye mfite. Nazindukiye kuri umudugudu, arangije anyohereza ku rwego rw'akagari. Dore n'ubu ngubu nicaye ku biro byanyu, n'urwego nguru naruzanye mu ntoki. Oh my days, no more. Jesus is Lord. Urwego nguru ndarufite, n'amadokima yose ndayafite. Ahubwo avayo undebe vana vuba rwose. Yambabaje cyane kubona jyewe rwose bimera kuriya. Njyewe ifatanye ibasumbira igihe eshatu. Ikibazo, icyo kibazo jyewe ubu ngubu tuvugana, gitifu, ubu ni urwego narwizaniye nguru, kuko mu mudugudu mu gitondo yambwiye ngo ninjye ku rwego rw'akagari kuko iwe urwego rwiwe byanze. Nanjye rero ubu urwego narwizaniye. Gitifu, ugomba kunyemurira ikibazo, utagikemuye ntabwo rirema rwose. Ni urwego nguru ndarufite. Ikibazo cyanjye umuturage kandi iyi leta turaki cyane ngo n'amadokima ngani n'inyandiko n'ahantu naziguze n'inyandiko, ko kugura amatungo bisigaye bitemewe, uburinda kubanza ukiyanzura. Ngizi na dosiye aho naziguze.